من عندي حديث حديث يا 3386 بارتوبيرانغو قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن منصور عن موسى بن عبد الله عن مولى لعائشه قال قالت عائشة رضي الله عنها ما نظرت إلى فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قالت ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قط مري حديث يا عائشة أم المؤمنين نحديث ما رأيت jan se ma na zartu farji jirasolillahi sallallahu alaihi sallam. yi hadisi a ra'isha a ngo jirayu ko gobe jajani sani gona ku ku arewa kugon imanin muhammadin sallallahu alaihi sallam. Eh, ni hadisi yaje muri uwo muryango turi kwigamo hadisi gan ariko nihadisi aifuadii yaa adi ifite ubusembwa akavuga yuko atigeze areba ubwambure bwiwmana muhamadin mubijyanyeiki mubijanye nisoni yarabufitiye ariko ahangamuihadisi cyanwae mui isnadi cyawae muguhanahana hadisi muri, bigaragaa murihadiia

أتوجرايوكو ياجا يو هاجرا محمدين صلى الله عليه وسلم، كونغ إي حديثي يا نوني إي تقاسمني إيجارا عايشة أتيجي سي، أريبكو غامبير محمدين صلى الله عليه وسلم، ضعيف حديث ضعيف نكوالكو حديثي عايشة رضي الله عنها، أتوجرايوكو كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناءٍ بيني وبينه واحدٍ فيبادرني حتى أقول دع لي دع لي نقول عائشة رضي الله عنها هذه حديثة تبجرأيوكو يجاقيو هجروي نمو إمان محمد صلى الله عليه وسلم mu gikoresho kimwe cyangwa se mu cyombo kimwe ahangana ukora ngo ihadisi nanone ntabwo bishoboka kuba umugore n'umugabo bashobora kuba bakwiyuhagirira mu kintu kimwe cyangwa se mu cyombo kimwe cyangwa se mu ibase imwe cyangwa se mu ndobo imwe hanyuma ngo uvuge yuko uriya muntu atigeze abona ubwambure bw'umugabo we niyo mpamvu tuvuga ngo muri iyi hadisi ya mbere bavuga yuko cyangwa se muri hadisi yo muri uyu muryango ya magana atatu na mirongo itandatu ivuga yuko nka isha atigeze areba ubwambure bw'umwemana muhammadisilamu الحديث حديث ضعيف كُبِرَ في اسناده من لا يعرف muri isnadi yayo cyangwa se mu ruhererekane rwi hadisi rwabantu bai bahana hadisi harimo umuntu uri dhaifun cyangwa se umuntu ufite ufite ubusembwa utizewe yuko i ihadisi ni dhaifun hanyuma iaabii nanone i yuko Aisha areba Muhammadin sallallahu alayhi muhamadi itandukanye na hadisi nanoneindiaaisa anha aho atubyira yuko yiyuhagira we nwaimana Muhammadin صلى الله عليه وسلم mu cyombo kimwe cyangwa se mu gikoresho kimwe kandi ibindi ibingibi ntago bishoboka ntago bishoboka kuba umuntu yagira gute na mugenzi we cyangwa se n'umugabo we mu cyombo kimwe bose nta myenda bambaye hanyuma ati uvujati ntabwo nigeze mbona ubwambure twakore muri iyi hadisi nka eshatu ati ngo kuntu aratasi ngo najyaga niyuhagira ane wa rasuluhu isorasi n'abamin ina in bayini wa bayina huwahire ngo ngiye namuteyemuhamadeni sorasirahu ariho salamu twajyaga twiyuhagira mu cyombo kimwe

nanjye ndekera ku mazi cyangwa se nanjye ndeka amaboko ni uko ahanga iyi hadisi iratwereka yuko a ishata aravuga ngo ni yajyaga yuhagira na mutume mu cyombo kimwe kandi bose nta myambaro wambaye kandi iyi hadisi na yo ikatwereka yuko iki gihe a isha yabaga afite uburenganzira bwo kubagira gute yareba ubwambure bwa mutume kandi na mutume akagira uru iki akagira uburenganzira bwo kugira gute yareba ubwambure bwa isha ntabwo ari a ishya gusa ndetse na mayimura mu yindi hadisi ya abwirahibona abase

nanone muyindi hadisi iza ishimangira yuko bitabujijwe kwa umuntu yagira gute yareba ubwambure bw'umugabo cyangwa se umugabo yareba ubwambure bw'umugore we ya iyindi bgumuguri. muhammadin sallallahu muhamadin swsalam aho umusangirange ndo we yigeze kuza kwa mye ati ya rasulllah yewe n'umwe yimana auratuna ma nati minha wa ma ati ya rasullah ese urabibona gute ngo ese ngo ni bande bakwiye kuba bagera gute babona ubwambure bwacu ni nabande badakwiye kuba bagera gute babona ubwambure bwacu faka na nabi yisororaho ariho salama ehe fava aho urataka ntutabavuga ati ngo ngo mu by'ukuri ngo gerageza uhishe ubwambure bwawe ariko ahangaha kuvuga ati ehe fava harimo ibintu byinshi mbere na mbere uko umuntu atagaragaza ubwambure bwe ku bantu batari iki muntu utari umugore cyangwa se umugabo we nanone icya kabiri ngaha ni ukuba umuntu atagira gute atakora igikorwa cya zina kubera k munu akoze ubusambanyi abagaragaje ubwambure kbango ahangaha iyi hadisi harimo ibintu bibiri mbere na mbere harimo kuba umuntu yahisha ubwambure bwe nabwereke buri muntu wese ngaha harimo hukmo cyangwa se itegeko rya mbere tuvanamo ahangaha niuko byemewe kuba umuntu yagera gute yareba ubwambure bw'umugore we cyangwa se umugore areba ubwambure bw'umugabo we ariko nanone ntabwo byemewe kuba umuntu yakwerekana ubwambure bwe ku muntu utarimo harama cyangwa se ku muntu cyangwa se ku muntu utari umugabo cyangwa se umuntu utari umugore we urugero masora hari abagabo batagira isoni ugasanga umuntu w'umugabo yambaye akabutura amaguru yose ari hanze cyangwa se ubwambure buri hanze ikibuno kiri hanze ibi ni harama kubera ko ubwaragaje iki ubwambure bwawe ubundi ubwambure bw'umugabo ni uguhera ku mukondo kugeza ku mavi ni ngombwa ngo umugabo cyose agomba guhisha ubwambure bwe ntabugaragarize kabone n'ubwo ari abagabo bagenzi be iri rainda borura keretse hari iki hari impamvu masara umuntu agiye kwa muganga biba ngombwa yuko byaterekata tugutera urushinge ku kibuno akamonora iki ipantaro aha ngaha biremewe ariko mu gihe bitari ibingibi kuba umuntu masalani yajya muri ve ibingibi tujya tubona abantu bicara ahantu bagiye gukina umupira موناكاغانا ميكا بوتورا اجا سيغانا كاريسو مني هرام وكومنا بقا جيجي وجام بورب نمم فو يموصاحبة صلى الله عليه وسلم انت يا رسول الله عوراتنا ماناتي منها وما نذر اسمو يا رسول الله ni bande tugomba kwereka ubwambure bwacu ni na bande tutagomba kwereka ubwambure bwacu ntitumera mubyatingo ifagawurataka iri ra minzojatika ntitumbyatingo mu by'ukuri ngo gerageza uheshe ubwambure bwawe usibye kurinde ku mugabo wawe cyangwa se ku mugore wawe iyi hadisiratwereka yuko biremewe kuba umunyagira gute ubwambure bwe bwabonwa n'umugore we cyangwa se uno mugabo we عليكوا أب أب عندي باتروا مغوري تام قص أتروا مغابواه نحرامون برابوش ججو قوامن يا جرعتي يا كويركنا أوعام بريجك كوا حرام سبحانه وتعالى في نوم القرآن والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن يبتغ وراء ذلك subhanahu wa ta'ala muri aya atubyira yuko win hum lifurujihm hafiun ah imana itangira te ati ad aflah lmuminun ngo bafite insinzi babandi bagize gute babemera mana abo bantu imana kavuga ati ngo wlaina hum lifurujihim hafidun ngo naba bandi bahisha cyangwa se nababandi bagira gute

إيه نيمام فِي سبحانه وتعالى طَالِفُكَمْ اي آيوة والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم ايه غومونيزونغو سبحانه وتعالى

ku bagore banyu cyangwa se ku bagabo banyu nibwo bwo mwemerera mwagira gute babona ubwambure bwanyu ariko iyo atari abagabo banyu cyangwa se atari abagore banyu ni haramuni cyangwa se ni amakosa kuba umugabo yakwerekana ubwambure bwe ku wundi muntu ku wundi mugabo cyangwa se ku mugore utari we ibi byose imana suhanatara ndetse na muhammadin hamadeni usararaho ariho usarama bagaragaje yuko ari harama ariko iyi hadisi cyangwa se izi aya zajemo byitwereka yuko biremewe kuba umuntu yagera gute yareba ubwambure bw'umugore we cyangwa se umuntu yareba ubwambure bw'iki bw'umugabo we ariko

kurusha n'umukobwa muto ugeze muri cya gihe cyo gute yarongorwa cyangwa se yashakaga ko kuba umukobwa ukiri muto cyangwa se umukobwa utari wahura n'umugabo cyangwa utari waryama n'umugabo ahorana isoni ni nayo ko mutume we yageraga isoni kurusha uyu mukobwa nanone mu yindi hadisi muri uwo muryango twabuze ko ari hadisi bayifu ni hadisi tubyakomokisha tarawudiyo rawa anha yavuze yuko atigeze abona ubwambure bwamutume ariko haditi ko ni hadisi daifun kko hari izindi hadisi ziri sahihin zitwereka yuko mutume muhamadin saa yajega yuhagira we n'abagore be kandi ntabwo bishoboka kuba umuntu yagira gute yakwyohagira we n'abagore be hanyuma uvuge yuko atabonye ubwambure bw'umugabo we wabillahi atwfik asalamu leikum warahmatlhi wabarakatuhu